Dukomeje kubaha ikaze mu biganiro binyura kuri Kwetu Talanta TV, televiziyo iyobokamana. Dukomeje kubagezaho ibiganiro byacu bitandukanye, twizera ko dukomeje kudukurikirana muri benshi cyane, abadukurikirana bari hano muri Afurika ndetse no hanze. Twizeye ko muri benshi mukomeje kudukurikirana. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa, umutumirwa udasanzwe, ariwe tugiye kuganira nawe. Agiye kutuganirira byinshi, twizeye ko tuza kunguka byinshi binyuze muri iki kiganiro tugiye gukorana nawe. Ariko mbere yuko tuganira kuri sije y'uyu munsi, reka tubanze tumuhe umwanya, nubwo benshi bamuzi, wenda hari abatamubonye bwa mbere, abanze yibwira abarimo kudukurikirana. Murakoze. Nitwa Mugwaneza Innocent, nkaba ndi umupapa, ndubatse, mfite n'umuryango w'abana umunani. Hanyuma mu buzima busanzwe ndi umupastori mu itorero ry'intumwa Apostles Church cyangwa se kanisa la mitumwa. Ubundi nkaba n'umurezi, ndi umurezi ari nawe aha mudusanze, ni mu biro byacu nyine by'ikigo cy'ishuri tubereye abayobozi. Ubwo ndi umuyobozi rero wabyigiye mbese kandi ubikunda. Ya ngira ngo muri make ni ibyo. Pasiteri, muvuze ko muyoboye itorero mukayobora n'ikigo cy'ishuri, ibintu mubikora gute, mubifatikanya gute? Umuntu burya ni mwinshi, ariko umuntu nanone abantu bagenda bagira amaboko atandukanye. Ni ukuvuga ngo ndi umwungeri, ariko hari abandi dukorana. Aho turi abayobozi b'ikigo, ariko hari abandi bahakora. Ni ukuvuga ngo twe ntabwo ari ukuvuga ngo tuba turi aho wicara hanaha, kuko ari ibikorwa, usibye n'ibyo hari n'ibindi byinshi duhagarariye. Icyo gihe rero Imana nyine bifite amaboko igenda itiza abantu bafite impano zitandukanye, abahugutse muri iki bakabikora, n'abahugutse mu bindi bakabikora. Ubwo turi benshi tubikorana, turi benshi hari ababishinzwe nyine ubuzima bwa buri munsi bwabyo. Dusubiye inyuma gato mu byerekeye umurimo w'Imana, mwaba mwibuka igihe mwakijijwe? Nakijijwe nkiri muto, navukiye mu ikanisa kuko ababyeyi banje bari bakijijwe kimwe n'abandi benshi bakuriye iriya ruguru. Ariko mu by'ukuri mu gihe cy'imyaka 9 nibwo nza mbyibuka neza, numvise nkijijwe noneho nkunze Yesu ku giti cyanje. Ni nacyo gihe nahawe impano ya mbere yo gutanga haleluya mu ikanisa. Se buriya ni impano gutanga haleluya cyane, buriya hari ukuntu uzumva, hari n'utabishobora, iba ari impano. Umva n'Imana igenda itanga zitandukanye, ukumva n'ikintu kikubaka. Abantu bakaririmba, bamara kuririmba, ukumva watanga haleluya bivuye nyine ku mutima. Sinzi ko ari itaziva ku mutima, ariko ubwo nyine njye ndavuga ibivuye ku mutima. Bo ni ugukunda kuririmbira Imana. Icyo gihe mu myaka 10 mpita ninjira mu bintu by'Imana, numva noneho ndabikunze, numva nkunze Yesu ku giti cyanje. Noneho ndakurikira ababyeyi gusa ngo numve, ni ukubikomereza aho ngaho nari mu minembwe niwe wacu. Imyaka 10 ni ngahe mikeya, niyo nari mfite imyaka 16 nibwo nabatijwe ahantu bita mu Gahwera. Igituma mbajije ikibazo ni uko kenshi mu bwoko bwacu ubajije umuntu ngo yakijijwe ryari, iki kibazo kiza kigora abantu benshi kugisubiza. Ese ni kubera iki mu bwoko bwacu bimeze gutya? Impamvu kigora abantu benshi, urabona ari abantu twagize amahirwe, kandi buriya ni amahirwe yo kuvukira mu muryango ukijijwe, bagahita batangira kukurera neza, ugakura wagirirwa amahirwe wabikomerezamo. Ubwo abantu uhita yibuka igihe yarambuye ukuboko avuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza, bigashaka kuyoberana. Ariko nanone nubwo uba warakuriye mu ikanisa, burya haba igihe, haba umunsi, haba ijoro, haba umugoroba, wumva kweri nibwo Imana nawe yagutibutsemo, atari ibintu byo ku mbese ukiyeho ugenda mbese utinya gusa. Urabona hari n'abandi bakurira mu ikanisa, ariko nyine bikaba bya bintu byo gutinya ababyeyi, yarangiza igihe atagitinya ababyeyi akanabivamo akikorera ibindi byinshi. Icyo gihe rero yaje gukizwa kubivamo, nibwo amenye igihe neza yakiriye Yesu kuko yari mukuru cyane. Ariko abandi
babikuriyemo bakagira amahirwe yo kubikomerezamo hari level geraho imyaka runaka ukavuga ngo uyu mwaka nibwo numvise intonyanga cyangwa se umutonyi wagakiza unge ntibiyoberane ntibiyoberane urabyumva nk'iryo joro nzaryibuka twari mu gitaramo rwo numva nakiriye umwuka numva ndakijijwe numva nkunze Yesu ku giti cyanje ni naho urugenzi rwose rutangirira hakirimo ntinya ngo ninhaja gusenga barankubita ninja ku mupira abandi bagiye mu paparanto nganya nibiki numva biraje nje nyine tangira no kuja gusenga nje nyine niherereye mu bihuru mu butayu ndi muto nkanagira ubwoba rimwe nkagaruka niruka mpunga ubundi ngasengera inyuma y'inzu mu bikerekenja bo uhita urabyumva icyo genda kibuka neza twarantu yita mu rubemba nivugo numvisha gakiza kangeze none nk'abantu badashobora gusubiza ico kibazo bena ni haba hari impungenge yuko batigeze bakiswa biterwa n'umuntu kuko urabona kuba mwikanisa so gukizwa haba no kubo niko nabivuga umuntu nimba adashobora gusubiza byende icyo kibazo uko nabyumva ashobora kuba hariho probleme yuko kuko atakijwe cyangwa atakiriye Yesu ariko umuntu wakijijwe ushobora kubiyoberwa nubwo wakuriye mu itorero urabyumva ukamenya umwaka ukamenya itariki cyangwa ushobora no kuzibagirwa kuko byenda bari mutoya ariko ukumva igihe mwuka yakugereyemo igihagakiza ya toba yakugereyemo ukaririra Imana ni ngombwa kubyibuka ni ngombwa kubyibuka hanyuma kandi kabazo mbere ko twinjira muri sije mu bwana bwanyu mwari abantu bameze gute mwakundaga iki urakoze cyane nibukije ubwana bwanje urumva ko nkubwiye ko mu myaka 9 isukizwa nahise numva ko nakiriye Yesu ndabizo ku munsi umwe twagiye mu rubunga gusenga ndasinzira abandi barataha sanga nasigayemo njenyine kuko icyo gihe basohoraga abana bato urubunga twarutatu bakikanisa urubunga rero rwabaye ruto urubunga uraruzi niyanze abantu basengeramo yari ibyatsi njyewe nkagerageza numva sinshaka kuvamo aho ndibuka negera nka mama cyangwa undi mu mama nkavuga ati wewe mpa igitenge donc urupande fubika ube nkumpisha urumva sinari na munini nari n'umwana ukiri muto abandi nibamara gusohoka mbese ubwire nk'akana gato karyamye abandi bamara kugenda urabona iyo abantu bamaze akanya bari mu rubunga ari ukuntu space igenda umwanya ugenda uboneka no nkabona kubyuka ntigeze nsinzira bo mu bwana bwanje nakundaga gusenga cyane nkabikunda kuko mu rugi wacu twagiraga igitaramo cya buri joro akaba igihe tujya gusengera ahandi hantu hakurya y'iwacu za bidegu ahantu bita kuwa kaburi irundu icyo gihe ndetse twari abasepake ariko tudahuza na dupinza abandi bariya bose ariko icyo gihe kuko nari mu buzutse umva umuntu usenga wese twabana twarangiza amateraniro nijoro saa tatu iwacu aba ari nijoro kuko papa yakundaga kurira mu rubunga murumunga n'ahantu abagabo bahuriraga bagafungura bamara gufungura bakabona gusenga barangiza nje nkagendiyo ndibuka icyo gihe nari umwana muto saa kumi n'imwe umunsi umwe naguye mu ruzi rwitwa Rwiko mu rukerera mu mazi y'iwacu akonje mvuye mu gusenga ngiye gusenga ahandi mu butayu hanyuma nakundaga no kuririmba ku buryo ubwo nyine maze kuba kana nyine kakijijwe ndabyibuka nahamagaye abacu tungana ndabwira ati dutangira gakorari k'abana mu muhana w'iwacu mu Rubemba ndabahamagara duhita dutwaye haruguru y'inzu y'umwana umwe bita ngo ni bankunda Imana ko bankunda Imana duhita dutangira gakorari n'ubu iyo korari irahari nuko ibintu byo kuririmba no gusenga no kwicara abantu barimo kubwiriza ngo gutegera ijambo ry'Imana nibyo nakundaga mu bwana bwanje bwose ubundi buzima busanzwe nakundaga umupira nakundaga ibintu by'akabumbu cyane uguye mu ruzi waje gutabarwa n'iki kuba wari ukiri muto bo navuye ku kiraro urumva hari imbeho nyinshi sinzi ukuntu byagenze nyine ndahuka uguye mu ruzi nari mfite akabibiliya ka gano jipya ndaroba wese ariko abari ko gasigara kandi nari nagatiriye
abari ko gasigara bibiliya natiriye ko ntago nari mfite bibiliya no kumvamo mvuyemo rero ndihuta cyahandi hantu hepfo y'amazu kurukira mu rugo wacu mpindura imyenda naguyemo ntiyarwari rurerure cyane rwamfatiye nkaha nyine ndasubira ndogoroka n'ahantu nari nzi nari ndazi no koga nakundaga no koga murakoze cyane kuri ubwo buhamya nyuma mwarakomeje muza kuba bashumba b'umuyobo itorero byagenze bite nakubwira ngo byagenze ni imana bo nabereye umushumbano muri Kenya ahandi hose nanyuze nari umuririmbyi aba mu Rwanda aba muri Congo ariko ngakunda n'ibintu nyine byo kujya kubwiriza abantu ibintu twitaga ngo namavuna yeze hano rero sinamenye neje ko byagenze umupastori wacu w'umunyakenya wari udushumbye yaje kuduhamagara ndi kumwe n'undi muvandimwe ni Gatore arabitubwira turabyanga twumvaga nari ntaranabimenye icyo ari cyo cyane ko sinari nazi ko nzamuba n'igihe bampanuriraga bakambwira ibintu bijyanye n'igipinge nabijyanaga muri korali umva ari ukuyobora korali ariko finalement haje kwisanga badusengeye tubahaye nyine abashumba ubamaze hari muri 2012 mu kwa 12 kugeza ubu rero twa nuko niko bimeze murakoze cyane nibaza ko abatari bazi ubuhamya bwanyu bashoboye kubamenya cyane reka tuganire kuri sije y'uyu munsi aho twaje kuganira ku misozi iyo twita imisozi ya influence arano twigeze kubumva muyibwirizaho niyo mpamvu twaje kugira ngo noneho nibibazo twagize icyo giye rozi y'abantu bari kubwiriza nta muntu bazikibazo noneho dushobore kubyinjiramo neza reka tubaha umwanya mu tuganire kuri iyo misozi banze mu isobanuro hanyuma ibibazo turabibaza nyuma murakoze cyane iyi misozi ya influence sinzi influence mu rurimi rwacu nimba twabivuga gute ariko ubwami bwose bwose bwa bw'isi bwaba ari ubwami bw'ijuru cyangwa ubwami bw'Imana bugizwe cyangwa se bwubakitse kuri ino misozi irindwi nimba mwarumvise nyine tubibwiriza ubwo naho ngaho byavuye bifite histoire iyo misozi n'abantu bagiye umuntu wa mbere wabigunduwe akabibona sibyo tujyamo cyane ariko iyo misozi hariho umusozi w'iyobokamana ariwo wa religion hakaba umusozi w'umuryango umusozi mountain ya family hakaba umusozi wa education aribwo burezi hakaba umusozi w'ubuyobozi ariwo leadership hakaba umusozi wa business ubukungu hakaba umusozi w'itumanaho na communication ariwo media noneho hakaba umusozi w'ibintu by'imyidagaduro n'ubugeni donc entertainment n'ibintu bya art cyangwa se art iyo misozi irindwi rero niyo ikubiyemo ubuzima bw'abantu uwicaye ku musozi umwe muri iyo ngiyo niwe umuyobozi uri kuri top y'umusozi w'uburezi niwe umenya uko education imera mu isi cyangwa mu gihugu nakenera kuyicurika ikangiza irangiza nakenera kugira education ikaba nziza abantu bazagira uburere bwiza uri ku musozi w'iyobokamana ushobora no kwibaza ati se uri umusozi w'iyobokamana tuyobowe n'abapastori ushobora gusanga nta n'ufite tutanafite na notion yaba wicayeho kuko uyu musozi ubwami bw'isi n'ubwami bw'ijuru sibyo hahora competition niko nabivuga simbizi ubwami bw'isi ubwami bw'umwijima urabyumva buba bukeneye ngo aribwo buyobora iyo misozi kugira ngo abantu bagubwe neza nuko itorero nimvuga itorero ntabwo ari idini ndavuga itorero ekleziya iyo Yesu Kristo yasize ashinze apana ayo matorero amazina y'amakanisa kuko intumwa cyangwa se ngo Zayoni cyangwa ngo restoration no ndavuga itorero rya Kristo ku isi niryo icyifuzo cy'ubwami bw'ijuru nuko ari twe kwicara kuri topu y'iyo misozi ni ukuvuga ngo nimba ubucuruzi cyangwa se ubukungu ekonomi y'isi ihagaze nabi ntabwo ari ibibazo by'uko isi yabaye bo bishobora gucanga iyabyenda klima n'ibindi ariko hanini usanga ariko leadership ya ekonomi ikoze iyo ubona hariho amayekara bakene cyane abo hagati
abakire ugasanga hariho amaekare ekare ni intera buriya ni system ibikoze ko itorero cyangwa umubiri wa Kristo niwe wagombye rero kuba wicaye kuri iyo misozi yose kugira ngo abarepfo abayobowe bakire leadership nziza ivuye hejuru kuri uwo musozi maze bigende bite abantu bagubwe neza ndibaza ko nk'ubu nyine nk'umusozi w'umuryango hari abantu bawicayeho bawutekerereza bakagira vizyo y'imyaka ijana bakava mu myaka ijana umuryango ugomba kubuhagaza utyo kandi kugira ngo tubigereho bigomba kunyura ha tugakoresha swate media tugakoresha iki tugakoresha ubukene tugakoresha iki tukazana ibintu bimeze nka demokarasi ukuntu n'uburenganzira bwa muntu bukabije niko nabivuga kuburyo nko mu myaka iri imbere utegereje witegereje uburyo systeme y'isi yubakitse no kuvuga ngo hagomba kubaho umuryango utakira umuryango washize kwa kurya kwihuzu yashanyaguritse umwenda Muranyumva neza ni ukuvuga ngo rero twebwe njyewe mu rwego rwa gikirisitu mu rwego rw'umukozi w'Imana mbese uri mu murima w'itorero nitwe twagombye kuba twicaye kuri iyo misozi urabona izi za divorce ziriho ubu ngubu urabona ibintu zo gukuramo amata urabona ibi bitero bijanye na nabantu kugira gute ibivyubutinganye birabivyubutinganye buriya iriya ni system yabayeho kera ari abantu bayicariye none twebwe kurya duhunamye guhunama no guhuga kurya duhuze gusa mu bintu ko turaririmba tugasenga tugataha tukaririmba tugasenga tugasirimba tugataha hari abandi ba technicien bari somewhere ahantu runaka bo barimo kudutegurira systeme tugomba kugendamo kandi systeme buriya niyo yubaka impamvu n'ibintu byinshi biturushya cyangwa bikatunanira ni systeme biba byubatsemo nk'ubu uru rugero nk'ibihugu igihugu cya Amerika gifite systeme ahari nubwo waba uturutse he utapfa guhindagura niyo mpamvu ubona bavuye muri Afurika bagerayo igahita ibafata bafite ibyifuzo byabo bafite uko imibanire ni system iturero ryagombye twagombye kubaka system ya buri musozi kuko ijambo riravuga ngo ijuru ni ry'Uwiteka ariko isi yayihaye bande twebwe kandi isi yaduhaye si imisozi gusa ni ukuvuga ngo yaduhaye kubaka system kuri buri musozi undi uyu nyiranyije nawe yahagera agasanga ni system akabura uko ayigenze uranyumva neza so iyi misozi rero ambrefe kugira ngo byenda umusozi w'iyobokamana ari wo twakwita witorero ugira ibintu ushinzwe mwese ndetse niwo moteri niwo navuga ko ari iki ni nkaho ugomba guheza icyerekezo indi misozi yose hagombye kuba nimba ari umuntu ugiye mu buyobozi avuye muri training y'umusozi w'iyobokamana ari product ivuye mu itorero kugira ngo naje kuyobora ayobore akurikije amabwiriza y'ubwami bw'Imana niba ari ukora business business uwo muntu akaba ari umuntu uvuye muri produit akaba ari produit I mean produit sinzi uko nabivuga akaba ari umwana w'itorero pana w'idini ari umwana w'itorero ku buryo akora business ku buryo bwiza bakubaka system y'amabanke bakubaka system y'ubukungu bakubaka system y'ubuhinzi n'ibiki bikurikije amabwiriza y'ubwami bw'ijuru kuko icyo Imana yashatse muri bukamusengesho rya Yesu byaravugaga ngo data wa twese uri mu ijuru bigakomeza ubwami bwawe buze so kingdom y'ijuru nigomba kuba mu isi kandi abayizana ni twebwe ba ambassadeur iyo rero twakijijwe hanyuma tukagendera muri systeme y'isi bivuga kuko nta musaruro nta colonization ntabwo twozana buriya bwami ngo bukoloneze ubwahana urabona iyi terme colonization colonization twe twayumvise nabi kubera nyine kuko abantu baraje baradukoloniza batugirira nabi baratunyanyasa biratugora ariko ubundi ni terme ya kingdom y'ijuru kwagura ubwami
tuka extendinga ibiri mu ijuru bikaza mu isi bigakoreka akabarimo biba. So mu yandi magambo nuko iyo rero nicaye ntekereza ndeba ndavati man tuzahindura isi cyari kumbona dusa nabahuze urumva muri iyo yobokamana bye ndamuraza kubaza mu bibazo ni gute abantu ba influence abandi binyuze mu ivuga butumwa bani ivuga butumwa cyo kuja mu makanisa ivuga butumwa cyo kugenda tukaturahura abantu bari mu bwami bw'isi tukabazana babandi bari bafite imitekerereze mibi bakaba baraje bagara hano tukabadukijije akarere tukabadukijije igihugu tukabadukijije umuryango urabyumva neza bamara kugera hano mu itorero bakigishwa education éducation chrétienne ikabaho n'uburere nanone ubu busanzwe bikabaho ubu nifuzaga kuko nk'amatorero nitwe twagombye kuba dufite amashuri meza kandi yigisha kugira ngo umwana wacu ugiye kwigira ugiye muri éducation no ari twe tuzana curriculum za programme sibyo itakabiri ari twe tubigisha no tunabigishirize mu yobokamana kuko andi mashuri iyo baranabagira ngo nkamaniriho ariko nimba dufite amashuri ariko se ureba n'amatorero ngahe dufite amashuri n'amatorero ngahe dufite ibigo by'abana bakwigiramo kubera iyo mpamvu rero iyo umuntu arimo kukwigishiriza ni unamenye icyaguha abana benshi barimo guharibikira ku mashuri kuko kubarigira mu mashuri atarayiyoboka mana kandi ayo mareta yacu nibindi kuko nabyo bidafite mind y'ubwami imitekereze y'ubwami baremera ibyo bahawe kuko na amafaranga nibavuga ngo hano ntidushaka ko muzavuga imana ariko turaba sponsoring nitwe tubaha ibitabo nitwe tubahe tububakira nitwe tubishurira abarimu baravuga ati okay nta kundi twabigenza kuko ubukene biko mu mese bo meka mbedeke hangaho byenda kugira ngo tuze gukomeza ndatwara umwanya munini njenyine reka mpere ku musozi w'umuryango ni nk'ikubwanyu ni nk'ibi yari akwiye gushingiraho icyambere umuntu agombye gushingiraho kugira ngo yubake urugo rwe agomba gushingira ko ngomba gushakana n'umuntu ukishishwe iyo niyo kriteri ya mbere njyewe numva gusa bize bigora nk'uko bimwe bavugaga abantu nyine bavukira mu makanisa none ntumenye ukishijwe ntumenye n'udakijwe nzi ndavuga ukishijwe mu mutima kumumenya byenda no kumutahura arije wambaza ngo se niba ari umukobwa cyangwa umuhungu yabimenya ati ariko bibiriye bivuga neza ngo muzabamenyera ku mbuto bera ku mirimo yabo donc ntihagomba kuba gusa ngo ndashaka umuntu kuko akize ko ndashaka umuntu kuko araharunaka ko ndashaka umuntu kuko I don't know ari impamvu nyinshi ubu ngubu ndi mukubwira abasore nkabwira ati biri mukudutera uruhuwa cyane nje nk'umushumba kuko hari igihe uri mukubona nuko ukabona ndowa ugiye gushingira ukabona ntabwo ari umuhungu ugiye gushingira n'umukobwa ntabwo ndakubwira naho mperutse kukubwiriza narabibabwiye ndatinya cyane abasore kuko ubu bashize amafaranga imbere bashize abari hanze cyangwa bari muri Afurika imbere uririya kumva agomba gushaka uri hano cyangwa se uriya anakumva agomba ngo narabasekeje ubushize umuntu yaza mbere hutu ngo mushake mu bihe hanze what do you mean hano tuba muri Kenya hari icyo twita processes abantu baba wumva umukobwa yageze muri ambasade ngo reka mushake ndavuga ati buriya rero ntago tuba turimo dushingira abageni babiri turimo dushingira umuhungu runaka tukamushingira na visa cyangwa two turashingira umukobwa runaka n'amafaranga rent amafaranga yo kwishura inzu niba impamvu yatumye ushaka umuntu uri hanze ari umushobozi wamubonyemo umunsi wewe wabugize ntuzamubona nk'umugabo wawe ntuzanamwubaha nk'umugore wawe uhita uvuga ati no icyo nagushakiragaho nanje nakigezeho so icya mbere kwanza kwa mbere arakijijwe namba tu ni urukundo kandi urukundo narwo rugendagaho urukundo icyo nkundira urukundo ni uzukundira umuntu ikintu ndanadisikarejinga abantu bakunda gukunda abandi ngo kuko bafite ubushobozi burya ubutunzi buraguruka niko bibiliya ivuga ubutunzi buraguruka kandi iyo bugurutse
uyu munsi naba ndu mukene ejo nkaba ndu mutunze. So ndumva rero love urukundo ya agape igomba kuba urwo rukundo wakunze umuntu arukunura n'umuntu kumva kwinjiyemo kumva rwose uramukunze hatari ibindi birebire byinshi icyo nacyo ni critère ho kubakobwa yewe n'abahungu ikindi nanone ureberaho umuhungu mwakubakana nubwo mushaka abashango abantu babanebwe buryo umugabo w'umunebwe si mwiza hari ibintu nk'abingaho Imana yabwiye Adamu bimaze kumushira mu ngobyi ya Eden yaramubwiye ngo cyambere ugomba kubana muri Eden donc muri présence y'Imana kuko ni ugukizwa icya kabiri ugomba gukora ukazubagarira ibi biti n'izimbuto zose zira ukazibagarira iyo ni namba 2 nuko ubumukoze ntabwo muri marungu ari umwako si n'umuvumo n'umugisha gukora so umuntu utari umukozi muri ki simbizi kandi mbuzaza kumwigisha gukora ariko umuntu w'umukozi ni icyakabiri uyu muntu mugiye gushaka nagomba kuba afite icyerekezo aho kumubaza ibintu birebire byinshi banze umaze tse kugiye kumushaka cyangwa tugiye gushakana wewe ugira visite ugira icyerekezo njewe ndi umugore wawe cyangwa ndi umugabo wawe ariko reka mvuge ndi umugore wawe none nze n'abana banje kuba duteganyiriza iki nubwo udafite kaje ariko ufite icyerekezo kuko iyo ufite icyerekezo Imana ira providing iyo ufite vision Imana iziza na profession ranyumva neza nanone umuhungu agomba kuba ari umuntu uzi kurinda Imana yabwiye Adamu ngo urinde ingozi uyirinde protecting no kwigisha amen nuko ibintu bimera so hariho ibintu byinshi nk'ibyo ariko ya mbere ni umuntu uri muri presence y'Imana umuntu ukijijwe baragwa nzamushaka nzamuhindura ntubizi ntuzi kuzamuhindura ashobora kuguhindura cyangwa akakunaniza nubwo nabakijwe bye ndimbere haba zacanga moto ariko baze burya gukizwa byose urakoze cyane wenda kugira ngo ingozi zisambuke wenda abantu baba batubahirije izo kriteri maze kutubwira ese ubundi bibiliya iravuga iki kuri divorce mushumba irayemera cyangwa biba bivuga iki kuri divorce bibiliya ntiza yemera bo uko ijambo ry'Imana ritubwira Imana ntikunda gutandukana irabyanga urunuka yigeze ibwira Yesu yigeze abwira abafarisayo ngo cyatumye Mose yabemereye kumuha umuntu urwandiko donc talaka ya divorce ngo nukubera imitima yanyu ikomeye ariko ngo kuva mbere Imana yaremye umugabo n'umugore kandi icyo Imana yateranije ntiyakagire ugitandukanye ariko ikavuga hepfo ngo bibaye mu gihe abantu batandukanye hari aho hepfo bita bivuga ngo usibye ubusambanyi buriya ariko iyo umuntu akijwe ntacyo atababarira umudamu wawe ashobora gusambana ukamubabarira bigakomeza umugabo wawe ashobora gusambana ukamubabarira ko ibintu bigakomeza donc iyo si excuse ntabwo ari excuse ngo ubwo asambanye ngo muhite mutandukane ariko rero bikavuga ngo nimba batandukanye ugume gutyo uyu nawe agume gutyo urumva ko ari byo bigoye kurusha aho kubwira ngo ugume gutyo wakwemera ukababarira iwanyu cyangwa mukababarirana mugakomeza Imana yanga divorce muri Maraki yigeze ivuga ngo kubera ko wataye umugore w'umusore bwa sinkunda nuko kumva n'amasengesho yawe iyo mwirwa mutegera amaboko byaragenze gutyo na why kubera iki so mu buryo buri biblique ni kuri Imana ntizishyigikira gusa iyo bibaye ntakenera ibi bifite ibikoraho irasaba ngo ugume gutyo nundagume gutyo hari inkingi nziza yitwa kwihangana kugira ngo umuntu adatandukana n'uwo bashakana shaka kuba ari amafaranga atayatanga neza hashobora kuba afite akageso runaka ariko ikintu cyitwa kwihangana buri munyamuryango wese papa mama agomba gusaba Imana ikamuha ikintu cyitwa kwihangana kuko kwihangana kuza gutuma page zimwe zari kubahitana zitambuka kandi muri kwa kwihangana ugakomeza ugasenga Imana Bibiliya zivuga ngo nta kigeragezo kirenze kwizera kwacu cyangwa kwihangana kwacu Imana yareka ko kitugeraho donc waba uri umupapa uri munyura mu bintu bigoye uri umumama kuranyura muri changamoto z'umuryango ako kandi ukitwa kwihangana kandi ukihangana noneho ubona nta n'icyo ugihagarariyeho wenda abantu bashobora kubaza bibaye ngombwa ko umuntu akwica
bo hari igihe umugire bigaragaza bidasaba ko umuntu akwica cyangwa bidagasaba ko akuzanira igitero ngo kikwice anyway icyo gihe rero ukomeje kwihangana ukihangana hari nabandi babinyuzemo birakunda gusa muri iki gihe kwihangana kwabaye guke akantu kose kabaye kumva wakwicira inzira stress mu buzima no kwiniga kuko ibintu byagiye biba chap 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 ariko pilie cyangwa se inkingi yo kwihangana nziza mu kuba ku muryango nabantu barimo kudukurikira muri muri za changa moto z'ibyo ngivyo wakwihangana namba 2 ukagira umutima wo kubabarira donc ugomba guhorana igitambaro cyo guhanagura amakosa y'umugabo cyangwa y'umugore yagukorera iki ukibuka n'ikindi cyiza nimba nta n'ikindi yagukoreye mu buzima kuba musa yarakwemeye ngo umubere umugabo nawe umugore iyo nayo ni ikintu cyiza muri abantu bose nta bandi babwiza bakanga ugahorana igitambaro cyo guhanagura amakosa y'umugabo cyangwa y'umugore hanyuma ugahorana igitabo imbere yawe kikubwira ibyiza yagukoreye barabyaranye hari umunsi yakugiriye atya hari umaje aragutekeye yakuguri anyway kugira ngo birusheho kuguha inkomezi zo kwihangana iyo ni topic ndende ijanye n'umusozi w'umuryango ufite amatake menshi menshi ariko birasaba kuko abakristo tuba maso tukanatanga n'inama nziza ku bantu baba bari mu bihe bigoye nk'ibyo ngivyo yeveramukira aho ngaho hari araho nasomye ngo umuntu ntiyemere gushaka uwo batandukanya tarapfa none se mu gihe uwo mwa umuntu agutaye akaja kubakana n'uwundi no muri ce gihe ntabwo wemere gushaka uwundi bo nakubwiye ngo bibiliya izivuga ngo niba njewe nta uyu kandi kwitanga urugero rushindwe kandi kajina na Yesu niba umuntu atandukanye n'uwo bashakanye akomeza bigishubaziko burane ko niko ni kigaragaza n'ubwo yaje kubakana n'uwundi yubakanye ariko urahari so zewe ntabwo na encouraging aho nimba yagiye kubaka kuko ubu nyine umugore w'umuntu ashobora kugenda kubakana n'undi ndi we yakoze ibintu bitari byiza bwa busamba nyine bwaje n'ibika ariko ihangane none se urashaka numara ugizega nawe icyo bita ngo nishi umuntu wishari niko biba bimeze niyo mpamvu gutandukana si byiza rwose ntabwo byoroshye hanyuma kandi kabaza mbere ko wishuri icu ni fiancé z'abantu bakijijwe turi mu gihe relation y'abantu bakijijwe ubu tayitandukanya n'iy'abapagani usanga ibikorwa n'abafiancé badakijijwe nibyo bikorwa n'abantu tubona mu ikanisa hari byinshi hari video zisohoka hirya no hino z'abantu ziko bakijijwe ese fiancé z'abantu bakijijwe zigomba kumera gute mu muco w'ijambo ry'Imana fiancé z'abantu bakijijwe ziremewe kandi zigomba kuba zikijijwe ikintu cy'umukristo cyose kigomba kuba gikijijwe mu mvugo mu bikorwa yewe no mu bitekerezo bigomba kuba bikijijwe ku rugero nk'abantu badakijijwe arakubwira ati turakorana na fiancé ariko mbere y'uko twubaka turabanza tubonana iyo ni satanique donc ibyo ngizo ni byiza nimba ukijijwe koko umugore ni uwawe muzabe habwa uburenganzira bwo kubana nk'umugabo n'umugore umunsi pasiteri yabarambitseho iki ibiganza hari amagambo utagomba kubwira umukobwa fiancé cyangwa umuhungu uri fiancé wawe kuko urakijijwe tudabona nta binyoma bigomba kubamo nta magambo y'ubwiru zagomba kubamo kuko uyu ni fiancé ugomba kumwerera imbuto agahita wananga uyu arakijijwe ndabaza abakobwa bagiye bapatana n'abahungu bakijijwe cyangwa umuhungu wapatanye n'umukobwa ukijijwe yabire bakabati uyu nguyu ni umuturage sawa byemerewe wagende ubusu wawe ariko fiancé y'abantu bakijijwe ibikijijwe muraganira murabonana muravugana ariko ibindi byose bijanye n'umugabo n'umugore ibyo si byanyu ibyo si byanyu nkaba mwabiherewe iki uburenganzira iyo bibaye mbere n'ubusambanyi kimwe no kugenda mu ndaya kimwe kandi izo ngo zazikunda kugira ibibazo ku muntu ahita yibaza cyangwa umukobwa none se uyu nguyu turimo kubonana mbere twagiye mu manza za benshi yari yambwiye ngo azashaka yanteye inda yanyanze ndangunda kuvuga ngo umuhungu ugukunze biragoye ko abanza kukubwira ngo mubonane mbere y'uko mubana uwo muntu itushyiraho bwedeterekasiyo sinzi koko nimba ashaka ko mwubakana kandi rimwe ugasanga abakobwa kubera kuba desperate icyamubwiye cyose ubundi gukizwa ntabwo ari ibintu birebire ni amahame gukizwa ni principe iyo umuntu akijijwe uzuvuga ngo
umwanditsi wa Bibiliya ngira ngo ni Dawudi ngira ngo ni Dawudi yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanjye utasa ino ngisho nanyumva neza so niba uri umuhungu kijijwe waba ufite 16 waba ufite 17 cyangwa ufite 20 ugomba kugira principe za ziri biblique ugenderaho sinzakora iki wazunana rero gusenga ukavuga ngo mana naravuze ngo iki warizo wubakiye warizo nubakiye umukobwa ukijijwe ntakuba intimide ngo ubugejeje imyaka 30 ngo umuntu apfa kubwira gusubonye umuntu w'umusinzi araje ngo ntakundi fata principe zawe icunze icuri kumwe n'Imana senga Imana izagucina inzira iki kintu rero cy'umuryango kirakomeye kandi no kwihanganira urugo habamo n'abana kandi uyu muryango uranyumva neza niyo famiye donc niyo noyé noyo ayimini cyangwa se niyo fundo umwana agomba kwakiriramo uburere bwa mbere bw'ibanze sinakubwiye ngo abantu bagomba kuba bakijijwe kugira ngo babone uko bigisha abana babone uko batoza umwana akazaje kujya ku masomo mu makanisa kera afite uburere bw'ibanze inshuro nyinshi mbona twibanda mu kubagurira ubuntu kubakorera za anniversaire kubagurira amahuzu kubasohokana ibyo zose ntacyo byishye ariko se nimba umuntu abasohokanye uraganiye nawe ese ko muri mu rugo yego wabaguriye umugati ni kuri turimo kwigisha abana bacu niba hari ikintu kigomba kwitabwaho no kwigisha abana bakiri bato kunda nyina wa Mose agaza Mose amubwira ngo mwana wanje nubwo uri kwa Farao ariko abandi bo banye ugende yaza kumusura nk'uwamureze akambwira ati njega mama wawe kandi abandi bo biwanyu bameze gutya ugendeje kwa Farao wige uminuze ugire ute umwana iyo yonka arumva umwana uri mu nda arumva amen umwana mutoya arumva niyo mpamvu niwacu bacaga umugani ngo wibahetse abayigisha uwahetse nuko bangwa arabona so muhanurire mwatureho ibyiza mwigishe satani irabyanga niyo mpamvu utegura amasengesho mu rugo umwana umwe akitiye nyina akitiye cyangwa papa akitiye mwagaragaza gusenga bikanga ni ukugira ngo ya fondation ya edikashiri fondamental elementaire ipfe kandi abo bana baza bagora mu ikanisa bakagora iyo bagiye ntibigeze babona inyigisho zibanze bibirika bango toza umwana inzira nziza akiri muto ngo namara gukura tazazivamo kandi yafite iyo background haba nubwo abayikirara n'ukuri abahambiriyeho umugozi mukuru azagenda agera iriya akumva wa mugozi uramukuye umugarura ukabona kandi akiye ku murongo ibintu by'umuryango ni ingirakamaro cyane murakoze cyane